karibuna none ku gasusuruko TV urubuga tubageze ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi rero twagarutse mu bintu byerekeranye n'ubukorikori cyangwa se kwihangira imirimo cyangwa se kuba wafata ikintu kitakigufitiye akamaro aho kugira ngo ukijugunye ukakibyaza undi mutako runaka. Rero nk'uko twe twabikoze muri video yabanjirije iyi ngiyi, ngiye kubereka uburyo ushobora gufata ikintu cyashaje. Murabona iki ngiki ni cyashaje, tugiye kugifata tugikoremo ivaze nziza cyane y'umutako. Kandi cyiza cyiza ivaze ntabwo ziremera, nta buremere ibifite, nta nubwo igi meneka. Niyo mpamvu rero nabateguriye iki kiganiro turaza kwifashisha amazi, twifashishe na sima nk'uko muri kubibona. Noneho twifashishe n'iki kiringiti niko nabyita. Ubwo rero tugiye gutangira, muze gukurikira uko ndi bubigenze. Turaza tugiye kubikora noneho, nyuma utegereza amasaha 8 kugira ngo yume neza. Njye ujye kubagezaho iki kiganiro ni Josiane Iradukunda. Reka dutangire mbereke uburyo kinkoramo iyi vase itameneka kandi itafite uburemere. Kino kiringiti cyanjye nabanje kugitosa mu mazi asanzwe kugira ngo kitaza gufata sima nyinshi. Gushyiraho iki kiringiti cyawe cyangwa se umwenda wateganyije, iyo umaze kuwushyiraho gutya ni bwo utangira kuwuha shape ushaka, cyangwa se forme cyangwa ishusho wumva ushaka iyi vase yawe. Nimba ushaka ko iraba irambuye itarimo imigongo, nibwo ubirema aka kanya bigitose ukayiha inuza wumva ushaka. Ubwo rero nanjye ngiye gukora uko numva nabitekereje, nshaka gukoramo ivase.
rero murabona tumaze gushyiraho tuno ducupa mu ducupa two kugira ngo tuzadukura ejo no kugira ngo dushyireho dekorasiyo ukuntu nyine ku ivase ibe nziza nta kindi tumaze rero ejo nibwo tuzongera gushyiraho kandi gakushe ka sima kugira ngo izabe noneho ari ivase ikomeye cyane noneho duhite dutera nko n'irangi muzabibona ejo kuko uyikora gutya ukayireka mu gihe cy'amasaha 8 akaba aribwo uza kureba uko imeze iba yamaze kumva murabona ko ivase yacu nyuma ya ya masaha irumye imeze neza irakomeye nk'uko muri kubyumva tugiye kuyikuraho dukureho tuno ducupa two mu ruhande utu ducupa kudukuramo wifashisha amazi ashyushye ugasukamo duhita tuvamo nyine nibyo tugiye gukurikizaho gushyiraho iyi spray ndakoresha spray ya golde niyo ngiye gusiga ino vase ufite uramutse ufite latex wabanza cyangwa se irangi ryo kwanduza ukabanza ukabishyiraho nabyo bijya biba byiza ariko ngiye kujya nshyiraho iyi spray yanjye uko ngiye kuyikora urabanza ukayitegereza kuko mu kubyumva uriho ugatera mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro cye uko ushobora gufata umwenda ukagikoresha ukawubyazamo ivaze nziza yaba iyo gushyira muri salo yaba iyo gushyira hanze muri jaride zose nzagenda mbere ku buryo ushobora kubikoramo ingine yo guteka hanze muri jaride cyangwa se imbere y'umuryango cyangwa se na gutya kuri korotire y'igipangu naho ushobora kuhashyira ivaze urabona ko ivaze isa neza cyane rero mwakoze kubana natwe nzagenda mbereka n'ibindi biganiro by'uko wafata amacupa ukayakoramo intebe ukayakoramo imitako yo ku meza n'ibindi byinshi cyane cyangwa yo muri jaride nzagenda mbereka gusa icyo mbibutsa umuntu utarakanda subscribe nakandeho asharinga ibiganiro byacu aduhe like nimba abona ari sawa ubwo rero imana ikomeze ibarinde iyi vase murabona ko ari nziza cyane washyira muri jaride icyiza cyayo ntabirigira ntabwo ubiremere ntabwo umwana yayimena ni ivaze ikomeye kandi nziza rero imana ikomeze ibarinde mukomeze kuvuga neza aho muri hose kandi n'abatameze neza ibihe turabihinduka nabo bazagira ngo bamere neza imana ikomeze ibarinde genda jose iradukunda bayi